Bahubali, iyi ni filime y'uwo bita Prabhas, ndetse dusanga ko iyi filime ya Bahubali yayobowe n'uwo bita SS Rajamouli, ariwe director wayo. Mu myaka ya mbere y'ikinyejana cya 21, uyu muyobozi wayo ariwe bita Rajamouli yahimbye inkuru y'agatangaza ishingiye ku bwami bwa Mahishmati n'urugamba rwo gukura ubwami ku maboko y'umurwanyi w'inkundura. Iyo nkuru yaje gusohoka mu bigize filime ebyiri, ariyo Bahubali igice cya mbere cyasohotse 2015. Dusanga ko Bahubali nayo igice cya kabiri cyasohotse muri 2017. Izi filime zose zateguwe mu buryo bw'ikinamico n'ibihe by'igitangaza, hamwe n'ubuzima bwuzuye bwa buri kintu, kuva ku ntambara nini kugeza ku rukundo, ubutwari n'imiryango. Iyi nkuru yayo yagiye yandika amateka y'indi sinema kubera uburyo bwa epic n'ubukana bwayo. Dusanga ko ubundi mu mwaka wa 2025, ku isabukuru y'imyaka 10 y'izi filime zamurikiwe ku nshuro imwe, zose zifite izina rya Bahubali, aho izi filime zose zihuje maze zigashyirwa mu gihe kimwe kandi kurusha uko zasohokaga mbere. Mbere yuko nkubwira akayabo izi filime zinjije za Bahubali nuko zahinduye ubuzima bwa Prabhas, uriya mukinnyi wayikinnye, ndetse n'amafaranga yatwaye, banza wumve neza utu tuntu. Ubundi mu gihe cyo gushootinga iyi filime ya Bahubali, mu gushushanya no kubaka uriya mujyi wabonye muri iyi filime wa Mahishmati byafashe igihe kirekire, harimo kubaka ibisenge n'amazu manini bafashe amezi manini cyane. Gufata amashusho ya siporo z'intambara n'imirwano n'ibintu byinshi byasabaga iminsi myinshi ku rubuga. Hari aho abakozi bakoreshaga imizigo y'amajwi cyangwa imiyoboro miremire kugira ngo bamenyekanishe itegeko ry'ibikorwa mu gihe cy'intambara, kugira ngo bose begerane igihe kimwe kandi imirimo yose ikorwe neza. Kuko aya makuru tuba twakesheje Reddit. Ubundi iyi filime Bahubali bavuga ko mu gihe cyo kuyikina hari udukosa twinshi bagiye bakora. Nk'ubu ngubu hari amakosa bagiye bakora, nk'aho hamwe ari abantu wabonaga bambaye inkweto muri scene imwe, ariko ahandi ugasanga mu yindi scene inkweto zisa naho bazikatinze. Ahandi bagiye bakoresha CGI nyinshi, ku buryo hari amakosa ya mudasobwa yerekana amashusho nabi yagaragaye mu buryo butuma bimwe mu bice bigaragara nabi kandi amascene amwe akagaragara nabi. Iyi nkuru wayisanga kuri www.ndtv.com. Ubundi Bahubali nayo iri muri filime zinjije amafaranga menshi, dore ko iyi filime nayo iri mu zinjije menshi uyu mwaka wa 2025 urangira. Dusanga ko ubundi iyi filime yinjije hagati y'amadolari muri uyu mwaka. Ubundi izi filime uko ari zombi zinjije amafaranga ari hagati y'amakorore 430 n'amakorore 450. Ubwo mu madolari ni hafi miliyoni 55 na miliyoni 60 z'amadolari y'Amerika. Ese ni ukubera ko ibi byahenze cyane? Ahangaha impamvu iyi filime yabahenze ni uko kubaka set nini zafashe imyaka irenga 3. Ahangaha gukoresha ari ama VFX ku rwego mpuzamahanga. Ikindi kintu cyatwaye amafaranga ni imyitozo ikomeye y'abakinnyi, harimo nka Prabhas, aho dusanga ko yamaze imyaka hafi 5 kuri uyu mushinga. Izi scene z'intambara zafashwe iminsi n'amezi menshi. Ibyatumye Bahubali iba imwe muri filime zahenze cyane mu mateka ya sinema y'Ubuhinde, ariko nyuma iza kwishyura ayo mafaranga inshuro nyinshi binyuze muri box office. Imaze kwinjiza asaga miliyoni 350 z'amadolari y'Amerika, ikaba ari imwe muri filime za mbere ubu ngubu mu Buhinde zarebwe n'abantu benshi. Ubundi dusanga ko Bahubali ni filime y'amateka yakoze ibigwi bitangaje bitewe n'ukuntu yinjije amafaranga menshi mu gihe gito, ndetse n'abantu miliyoni bakareba, n'abantu miliyoni zirenga bakayireba igisohoka mu masaha atarenze 9. Filime ya Bahubali ni urugero rw'uko umushinga w'ubuhanzi ushobora guhindura isura y'ahantu hose. Ubundi iyi filime yabaye imwe mu zashimishije abarebye benshi ku isi, nubwo yari ifite intege nke zitarimo gushira ku buryo bw'ikoranabuhanga. Ubundi iyi filime yerekanye ko n'umushinga munini udashobora gukorwa neza buri gihe. Hari ibice byagoranye kandi byasabye ubuhanga bwinshi. Nubwo hari amakosa, benshi baracyayifata nk'umushinga w'ubuzima bw'ikinyejana kandi filime yatwitse cyane. Ubundi Bahubali iyi ni urugero rw'uko inkuru nziza, ubwitange bw'abakinnyi n'imbaraga z'ikoranabuhanga bishobora guhura bigatanga igihangano cyitwa blockbuster. Ariko kandi ibyo byose bigenda n'imbogamizi nyinshi, n'umushinga w'ubuzima bwose uhindura amateka ya filime ku isi yose. Njye twabanye nitwa Dolphe, iyi ni Kavura Entertainment. Niba ugeze hano bwa mbere, nizere ko wakanze subscribe, n'igitekerezo cyawe kuri filime twaza gukoreraho ni ingenzi. Ibindi, ciao ciao.